Soma dusome Bibiliya twunguke byinshi ni buri munsi ku Kibabi TV, aho tuzajya dusoma igice cyo muri Bibiliya. Reka dusome twunguke ubumenyi. Igitondo cyiza kuri mwese. Uyu munsi turaza gusoma igitabo cyo Kuva igice cya 18 kigizwe n'imirongo 27. Yetiro sebukwe wa Mose amusanga mu butayu. Yetiro umutambyi w'Imidiyani sebukwe wa Mose yumva ibyo Imana yagiriye Mose n'Abisirayeli ubwoko bwayo, kandi uko Uwiteka yakuye Abisirayeli muri Egiputa. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana Zipora muka Mose. Mose amaze kumusezererana n'abahungu be bombi, umwe yitwa Gerishomu kuko se yavuze ati nari umusuke mu gihugu kitari cyacu. Undi yitwa Eliyezeri kuko se yaravuze ati Imana ya data yambereye umutabazi inkiza inkota ya Farawo. Yetiro sebukwe wa Mose azanira Mose abahungu be n'umugore we, amusanga muri bwa butayu aho yari yarabambye amahema ku musozi w'Imana. Abwira Mose ati ngiye sebukwe Yetiro nkuzaniye umugore wawe n'abahungu be bombi nabo. Mose arasohoka ajya gusanganira sebukwe, amwikubita imbere aramusoma, barasuhuzanya binjira mu ihema. Mose atekerereza sebukwe ibyo Uwiteka yagiriye Farawo n'Abanyegiputa byose abahora Abisirayeli n'ibyabaruhirije mu nzira byose, kandi uko Uwiteka yabakijije. Yetiro ashimishwa n'ibyiza Uwiteka yagiriye Abisirayeli byose kuko yabakijije Abanyegiputa. Yetiro aravuga ati Uwiteka himbarizwe yuko yabakijije Abanyegiputa na Farawo, agakura ubwo bwoko mu butware bw'Abanyegiputa. None menye yuko Uwiteka aruta izindi mana zose kuko yanesheje Abanyegiputa ubwo bishyiranaga hejuru bwibona ngo bagirire Abisirayeli nabi. Yetiro sebukwe wa Mose ajyana igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo ngo abitambire Imana. Aroni n'abakuru b'Abisirayeli bose baraza basangirira na sebukwe wa Mose imbere y'Imana. Yetiro agira Mose inama yo gutoranya abacamanza bo kumufasha. Bukeye bwaho Mose yicazwa no gucira abantu imanza. Abantu bahagarara bagose Mose bahera mu gitondo bageza nimugoroba. Sebukwe wa Mose abonye ibyo akorera abantu byose aramubaza ati ibyo ukora abantu ibi ni ibiki? Niki gituma wicara uri umwe? Abantu bose bagahagarara bakugose bagahera mu gitondo bakageza nimugoroba. Mose asubiza sebukwe ati nuko abantu baza kuri njye ngomba bariza Imana. Iyo bafite amagambo baza kuri njye nkabacira imanza, nkabamenyesha amategeko y'Imana n'ibyo yategetse. Sebukwe wa Mose aramubwira ati ibyo ukora si byo byiza. Ntuzabura gucikana intege n'aba bantu muri kumwe kuko bananiranye biruta ibyo washobora gukora wenyine. None umvira ibyo nkubwira, ndakugira inama Imana igufashemo. Uba ari wowe mushyikirwa w'amagambo y'abantu n'Imana, ujye ushyira Imana imanza zabo, kandi ujye ubigisha amategeko yayo n'ibyo yategetse. Ujye ubereka inzira bakwiriye gucamo n'imirimo bakwiriye gukora, kandi utoranye mu bantu bose abashoboye ubucamanza bubaha Imana n'inyangamugayo bangi mu nkano. Ubaho ubutware, bamwe batware 1,000, abandi 100, abandi 50, abandi 10. Bajye bacira abantu imanza ibihe byose, kandi urubanza rukomeye rwose bajye barukuzanira, ariko urubanza rworoheje aba ari bo baruca. Niho uziyorohereza umuruho, nabo bazajya bafatanya nawe. Nugira icyo Imana ikabigutegeka uzabishobora, kandi ubu bwoko bwose buzajya ahabwo bufite amahoro. Mose yumvira sebukwe akora ibyo yamubwiye byose. Mose atoranya mu Bisirayeli bose abashoboye ubucamanza, baha gutwara abantu, bamwe ngo batware 1,000, abandi ngo batware 100, abandi ngo batware 50, abandi ngo batware 10. Bakajya bacira abantu imanza ibihe byose. Imanza zikomeye bazizaniraga Mose, ariko izoroheje zose bakazica ubwabo. Mose asezerera sebukwe asubira mu gihugu cy'iwabo. Icyo cyari igice cya 18 cy'igitabo cyo Kuva. Reka tubabwire ngo reka dushire imbere gukiranuka. Mugire umunsi mwiza.